Yonaru. Yonaru na yar. So. Yonaru? Bize nibyo twari turimo. N'umubiri ngo wabonwe kuwa kabiri w'iki cyumweru turimo dusoza amakuru aza kumenyekana kuri uyu wa gatandatu ngari bwo bahise bamenyesha inzego zitandukanye z'ubuyobozi zigahita zitabara bwangu. Umwe mu bahinzi bakorera abapadiri bahinga ino mirima iri mu mbago zicyahoza ari gereza nkuru ya Kigali yamenyekanye nka 1930 cyangwa se mu ndimi z'amahanga 19 franc aganira natwe yadushimangiriye uko babonye uyu mubiri banakeka ko yaba ari imfungwa yari ifungiwe muri iyi gereza ikicwa igashyingurwa muri uyu murimo. Nitwa Maniraguhe Etienne, nkaba nkorera hano abapadiri mu bintu byo guhinga. Ni ukuvuga ngo n'ubundi iyo mibiri natwe ntabwo twe tuzi ko irimo, byabonetse mu gitondo baje kureba ngo barebe ibyo bintu ibyo ari byo. Bayibonye mu gitondo twe ntabwo twari tubizi, ntabwo twe tuzi ko irimo. Njye nabonye umwe niwo nabonye. Ni ukuvuga ngo guhera kuwa kabiri ari minyaharigwe twarangije guhinga, ubwo ndi kumva yuko ibyo bintu ntabyo twari tuzi natwe twabibonye gutyo ari uko babiri babitaburuye mu kuri byo. N'umwe twabwe ni icyabitubwiye ni uko twabibonye ari uko babitaburuye, kuko twabonye ibi bice by'imibiri hejuru gutya. Hari umusaza wundi dukorana, ubwo ni wenyine babashe no kubataburura kane banabikoze ubwo yamubonye. Duhingira abapadiri muri Saint Michel, duhingamo ibigori tugahingamo ibishyimbo. Ukurikije urabona uyu mubiri yaba ari uwa vuba ni nk'uwa ryari? Uyu mubiri ntabwo ari uwa vuba, ndabona hari n'uwa kera ko mbibona. Byo byashoboka kuba ari umufungwa wenda ushobora kuba yarapfiriye hano, wenda ari we bashyizemo. Ntabwo niko kumenya nabibona, kuko atari umuntu wa vuba ahangaha. Inzego nyine zabimenye zahageze. Aya makuru yaje kongera gushimangirwa na Bizimana, umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kabeza. Ngira ngo ku makuru twahawe n'abaturage uyu munsi ni uko aho bahingaga bageze ku mubiri. Turacyari gushakisha amakuru rero dushingiye kuri aya makuru abaturage baduhaye. Abaturage bavuga ko bimaze iminsi barabeshye, kuko twabimenye nonaha ku makuru twahawe nabo nibwo twahageze. Ngira ngo dutegereje ko hafatwa imyanzuro kugira ngo tube twareba ko hari imibiri irimo. Ibyo byose kubera ko tugishakisha amakuru, turacyashakisha amakuru ubufatanye na Yibuka nicyo kigiye gukurikiraho kugira ngo dushake amakuru yimbitse. Ko nonaha ntabwo nakwemeza ko ari uwo bari bafungiye hano cyangwa se ari uw'abandi bantu. Turi gushakisha amakuru, nta makuru twe twabona. Ibyo byose bizaturuka ku makuru tuzahabwa n'abaturage, kuko nicyo tugiye gukora. Tugikora inama na Yibuka kugira ngo dushakishe amakuru n'ababa bazi amakuru ya hano kugira ngo tugire amakuru afatika. Ubu ntabwo nakwemeza ngo hari indi mibiri irimo tutarashakisha ayo makuru. Ubwo twakubukaga muri iyi mirima y'icyahoze ari gereza nkuru ya Kigali, hari hagikomejwe ibikorwa by'iperereza, mu gihe biteganyijwe ko ibikorwa byo gucaka indi mibiri yaba iri muri iyi mirima bizakorwa tariki 15 z'uku kwa mbere 2023. BTN TV mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi.